Ndagusuje cyane wowe ukomeza kudukurikira kuri Pamakio TV. Nawe niba uri mushya uhawe ikaze. Uyu munsi reka dutemberere mu Bushinwa. Ubushinwa twese turabuzi kubera ko abaturage baho naho bataba. Nuko ari benshi. Ni benshi cyane. Ese wari uzi ko Ubushinwa ari cyo gihugu cya gatatu ku isi mu bunini kandi gituwe n'abantu benshi? Wari uzi ko gituwe n'ibihumbi 1,435 miliyoni ubwo mvuga? Yego ni kinini. Nibyo uri kubona amashusho yo mu mujyi wa Shanghai, ariko siho tugiye kuvugaho. Reka uyu munsi duse nk'abigendera dukate rwose tube turetse Shanghai. Uwo ni umujyi mwiza turawuzi. Reka twigire mu byaro. Twigire mu byaro aho bita Quanzhou. Yego Quanzhou, ukivuga Quanzhou ukibibwira Umushinwa ahita yumva ko umujyanye mu byaro. Mu byaro aho bakiziriza imico cyane ndetse bakigendera ku byahise. Ni ukuvuga ati mu bya kera niko twabyita. Reka tugende. Aha turahageze. Reka noneho nkubwire agashya kibera hano. Hano hari agashya kadasanzwe. Nk'uko nabikubwiye, aha ni umujyi ugizwe n'ibintu byinshi bijyanye n'ubukerarugendo. Amashyamba, imigezi wenda, n'abaturage bafite uko babayeho bitandukanye nabo mu mujyi. None umva agashya kibera hano. Gusa kamaze igihe, gasa nk'amateka yaho. Umuhanda w'ibirometero 4 uherereye mu majyepfo y'Ubushinwa ufite amakorosi 28. Ukuri biteye ubwoba. Sibwo bwa mbere ukibyumva, ngaho nawe irebeye. Uyu muhanda hari igihe wakoreshwaga cyane, by'umwihariko mu ntambara ya kabiri y'isi, ubwo amakamyo ya gisirikare yajyaga anyuramo buri kwezi apakiye toni zisaga 15,000 z'ibyabaga bishiriwe abasirikare mu mujyi wiswe w'intambara wa Chongqing. Bivugwa ko uyu muhanda wanacagamo abantu babaga bahunga ingabo z'Abayapani. Nyuma y'intambara y'isi n'intsinzi y'amatwara y'igikomuniste y'Abashinwa, uwo muhanda wabaye nk'uwibagiranye mu maso y'abahanga mu by'amateka. Ndetse mu 1954 hakozwe undi muhanda ufite amakorosi make wasimbuye wari usanzweho. Abatari bake bakunze kwibaza aho wahoze. Bamwe batekereza ko uwo muhanda wari mu majyaruguru wa muri Myanmar cyangwa mu ntara ya Yunnan. Umuhanga mu by'amateka ukomoka mu Bushinwa yibera mu mujyi wa Yunnan, Ji Shuya, atangaza ko uwo muhanda worohereye hafi y'umujyi wa Xinglong mu 1995. Umusaza w'imyaka 75 nawe ni umuhinzi, we yitwa Yang Xiankun, yibera mu gace kaho hafi. Uwo musaza we avuga ko uwo waje kuba akayira k'ubusamo k'abanyamaguru. Yavuze ko waje gutwarwa n'imvura mu 1970 kuzuza kongera kubakwa. Avuga ko awifashisha ajya mu misozi gushaka ibyo kurya by'ingurube, urumvikana atunze ingurube. Abanyamateka bavuga ko no mu bihe by'intambara amakamyo yabaga atwaye abantu yahanyuraga bigoranye, kuko ngo rwari urugendo rugoranye cyane mu mezi y'ubukonje. Ling Kong-Seun wahoze ari umusemuzi muri batayo mu 1880 batayo y'Abanyamerika, yatangaje ko mu 2002 kuhanyura byari bigoye kuko amakamyo menshi y'ibirinduraga. Yagize ati, nubwo abashoferi b'Abanyamerika babaga ari abahanga mu rugendo rungana iki, bahanyuraga basenga Imana. Umujyi wa Xinglong wamenyekanye cyane mu gihe cy'intambara nka Annan. Abayobozi baho bashaka ko uwo muhanda wakurura ba mukerarugendo bitewe n'amateka yawo yihariye. Nibyo ushobora kwifuza kuhareba no kuhanyura, gusa n'amaguru, kuko bivuga ko n'aba mukerarugendo bahanyura bake bahaca na moto, bahanyura bari kuri moto. Ubu se nidutemberera? Nzishimira kubona comment yawe, cyangwa n'ubu nonaha ukandika icyo wifuza ko twavugaho ubutaha, cyangwa icyo kuye mu video. Mwifurije amahoro y'Imana n'ibihe byiza.